Yego. Abadamu na abantu ba mbere bakunda Kristo. Cyane. Ni nabo ba mbere. Ariko uziko ari umudamu wa mbere bamenye ko Yesu yazutse. Yego. Akajya no kubitangaza. Ahubwo no kuba abadamu badatangaza Kristo Yesu ngiye mbibona ndashimira leta y'igihugu. Yo ba government yubahwe. Amen. Excellence sinta gukunda n'izina rya Yesu. Ubu ngo uburenganzira ufite nubwo ufite n'ikintu. Ni yo mpamvu abadamu mugomba kubaho. Leta yacu yagize gutya Yesu yazanye uburenganzira bungana. Uziko Yesu yavuze ngo muzaba abagabo. Mo kumpamye Yerusalemu. Ni ukuvuga ngo mu buryo bw'umwuka. Ni mumara kuza umwuka. Abakunzi ba Gorogota TV turabashubuje Shalom Shalom Shalom. Ndi kumwe n'abagabo bakomeye hano mureba bankikije babakozi b'Imana Apostle tuza Apostle ora Apostle. Oya. Ndireje. Nagira ngo mushize dukwaye ikiganiro twavuze abantu bafata amagarade batimikiwe. Nagira ngo numve ko aderuka nawe wamaze kuryira. Sinda Apostle, sinda ba Bishop icyakora. Nimikiwe. Revera pastor ko nimitswe nabantu barahari eha ibumaso bwanje ndi kumwe na Revera pastor Steven mumenyereye kuri mikoro ya za Gorogota TV ni inshuti yacu iruhande rwanjye ndi kumwe nanone na pastor cyangwa na uri bishop cyangwa pastor ndi Revera ngiye kuba Revera ni Revera pastor nawe numukozi w'Imana usizwe amavuta mu byo udasanzwe ni inshuti ya Gorogota TV ni inshuti zacu muri rusange rero iyo mbazaniye abakunzi banje namwe bari abakunzi bana uyu munsi rero tugiye gutangira dusenga twumva Inosa asengera abagiye gukurikira iki kiganiro mana data wa twese urera kandi urakiranuka turagushimye kuri uyu munsi ko ubanye natwe tukaba duhuriye kuri iki kiganiro kuri Gorogota TV kuri channel usengiye kugira ngo uzabyumva wese bizamugirira umumaro kandi mu buryo umwuka mu buryo bw'umubiri amen Imana iguhe umugisha ubushize twakoze ikiganiro kuri Gorogota TV gishimishije cyane twavugaga aho twavuye naho twageze twe tubanga twibutse iminsi yacu ya kera ngo tuyayicyubahiro abantu bibuka ukuntu bajyaga gusenga bakagenda n'amaguru bakavanga umunsi wasigaye agenda n'amamodoka twibukaga igihe twahamagarwaga ariko ubundi mwe muhamagarwa ubwo byemeze bite ngo nyine bwo harimo uwo twari kumwe yaranshimishije cyane yanse ati umuntu yahanura ubuhanuzi ati bwa bundi bukakaye ati ukavuga ngo wi mani iravuze ngo ntuzongere kwambara ipantaro mbese twemo gusubira mu minsi yacu ya kera turimo kubivugaho ariko ubona iyo umuntu agihamagarwa umuhamagaro udakaranga umuntu ariko nibwirira wenda n'abadukurikiranye umuhamagaro urakora umukarakora umwana w'uruhinja yavutse hari uburyo arerwa hari n'uburyo avuga no mu mwuka umuntu yakuze mu mwuka n'umuntu uri muto mu mwuka ntibahanura kimwe wongera umenye ko Imana ivugana n'umuntu bitewe n'ubumenyi umuntu afite iyo ugifite ubumenyi bwo hasi Imana ivugana nawe kuri urwo rwego iyo ufite ubumenyi bwo hejuru Imani kugabiriza muri ubwo bumenyi bwo hejuru. Mese bigukaranga ngo uba ukure. Ntushobora gukoresha umuntu utarigiye gutoza. Ngo urugero. Ujye uri amakipe se, ujye ufana amakipe. Oya. Kuki udafana? Umuntu agira ibyo akunda. Ubu nta kipe ufite ukunda. Respo na pe na kipe ukunda. Ntabwo sinzaga kose ahubwo sinabizi. Okay. Reka rero ngubwire. Umutoza no kano kukamenye umutoza utoza abakinyi ni upanga liste none se ka abantu bakunda kuvuga ngo nje mpamagarwa narakenye cyane imana itoza umunika mukenesha none se udakenye wazakunda abakene gitwaza yahagaze mu rusengero bati bakristo mwese mahaguruke tuvume ubukene nese ntihari harimo abatozwa ubwo ngo ko bari babuvume oya none se wagize ngo hari utozwa sha abikunze nagira ngo urabyemera uti imana ni ngombwa intoreza oya sha none se ninde wakwemera kubura ariko iyo bicimo ubicamo ariko nta muntu ubikunda urabyumva ute no sa
njye uko mbyumva nkuko wabivuze nkuko Reverend Steven abivuze Reverend Steven ndagushuhuje Imana ikumbuye berekana kiri ariko nakora ibyo rekana bijo kumusoze kwaranyagira mwinusa nanagiranye ariko urugo butayo se oya nyibutse nk'ahantu twasengeye birabi twasengeye ahantu heshi yatandukanye ariko gusa ndishimye kubona ni kumwe n'abantu nkambwe bakomeye katumaze n'igihe eh abantu Imana yahamagaye bishop nk'uyu nguyu na Reverend ntawe ni ukuri mwubaho mwese Imana ikomeye muvuze ikintu gikomeye cyane ari Paul nibyo yavuze ngo turabana twatekerezaga nk'abana yego ubu turi abantu bakuru tugutekereza nk'abantu bakuru yego nunze mu byo mugenzi wanjye avuze aravuze ati hari ibyo Imana itagwa bitewe n'ukuri umwana yego nibintu Imana yagwa bitewe na nivu ugezeho urumva ngo umuntu ngo yaje ngo yambaye ngo ipantaro warangije arangusha yego iyo yari imyumvire y'abana nyine yakiriya gihe ngo urumva ngo umuntu ngo yasetse bishobora kugira kwigira umunezero ngo asetse ngo uya nkubu ngo nge nago nemeraga ruje refe nase wagize ngo ibi bintu bitukura iyo nabonaga umuntu yabisize ku muntu nabonaga kwa afite izindi imbaraga ko nagafite abadayimoni oya sinabonaga ari ndaye kunkanje nge yo mbivi gisenye urupa disona type cyane nadiyo duri nabwo bagaza muri cyacu yacu ufite imisatsi ugomba gutwikira uzi ko nibutse yakubwiriza mu cyacu yawe uzi ko abantu baguye cyagiho bampaye igitambaro bampaye igitambaro mubwiza neza igitambaro nkibaza ariko si ubwo ubundi none icyo gihe rero ni nkuko abivuze niyo myumvire kandi si n'imyumvire by the way hari umuhayi n'umuntu n'uyu munsi wa none ugihagaze kuri yo kuri yo mahame kandi ndagushyigikiye mu izina rya Yesu ngiyewe mpagaze kuri Gorogota TV tsigikiye umuntu wumva atashyiraho imisatsi nk'iyi uransenye no oya kuko nidukunda bimwe ibi ngo bikubwire ntabwo ibyo ukunda ari byo nkunda ni ukuvuga ngo niba ukunda makeup niyo gutyo gutyuse ngenda bikunze urakeye rwose pe ariko se ntibivuze ko udakunda makeup atari umunyamugi oya bivuze ko nawe afite ikindi kintu akunda uzi ko njyewe bazayinose njye naheraga kuwa mbere nambaye ikoti no ku izuba ariko uyu munsi urabona ko kunahuye na bishop akantu ngamete ni Rwanda aho guzangurira kandi kubera ko ntabwo kuba naramenye ikintu bivuze ko ntazakimenya nzahura n'ubakimenye ahubwo njye mbabazwa n'umuntu kutumenya ikintu ntugiherezo undi mugenzi wabo bishop ari ikintu ngira ngo mvugeho kucyo mugenzi wanjye Reverend yaravuze kandi bisubimo ngo yubaye kuko twabanye mu bihe bikomeye yavuze ngo umutoza ndi buvuge ngo ni umuntu wese agomba kugira father spirituel cyangwa mother spirituel yes noneho rero akaba ari nk'uwe mutoza we yego bivuze ngo uyu munsi wa none uwatojwe na bishop ariko agomba kuba mese yego uwatojwe na Innocent ariko agomba kuba mese ariko hari ikintu twagakwiye guhurizaho twese kuko abantu bose ari ubwami bwo mu ijuru bajyamo yego ntibibe nk'amashyaka ahanganye cyangwa se ntibibe nk'amakipe ahanganye ahubwo bikamera nk'uko umuntu avuka abantu bose ntibavukire mu rugo rumwe kandi bakagira uburenganzira bungana imbere y'amategeko akaba ari nako uwarerewe kwa uwarezwe na Bishop Brigitte uwarezwe na Reverend Steven uwarezwe na Reverend Innocent bose bagira uburenganzira bungana kandi bakumva ko twese turi ki turi abagenzi bajya mu ijuru Imana ishimwe we are together yes Imana iguhe umugisha kuri ibyo bitekerezo bitandukanye ariko noneho ujya kumva ngo ibikomere mu Kristo akavuga ngo ngiye navuye mu itorero ngo narakomeretse abashumba nabo akavuga ati cyane nabyumvise muri iki gihe cya none cya covid irangiye akavuga ati nge nagize ibikomere byabonashumbye kandi kuko yabyutekereza ukumva ni ibikomere ese mwebwe mujya mubasha kumva ibyo bikomere mukumva ese umukristo ni iki kintu cyamukura mu rusengero ngo igikomere ese pastoro
ni iki kintu cyatumye akomereka agakomeretswa n'intamaze bamwe byabaviremo no kongera kwanga gushumba iyi rwose pe wamubwira ko ati no narashumbye na cyo ntakoze nakoranye n'Imana ubu nguwo yaba yari yarahamagawe se cyangwa simbizi ibitekerezo n'ibyanyu aho ndagufasha ubuze ikintu gikomeye cyane ibikomere ese ni ngombwa kwikomere bibaho cyangwa si ngombwa ndibuvuge ko ntabwo njya muhunda kuvuga ngo umuntu mutumva ibintu kimwe ntabwo kwiye kumwanze yego ku ruhande rumwe ni ngombwa ko bibaho yego ariko ku rundi si ngombwa ko bibaho umva aho mvuze ko ari ngombwa ko bibaho nkuko twavuze uyu mwana ari kwiga kugenda nta mwana akwiga kugenda ngo akure atikubise hasi muri kwa kwikubita hasi rero abona imbaraga zo gukomera nigeze nganira n'umuntu w'umudogiteri umwe arabwiye none dogita ko abana banje bakunda kurwaragurika arambwira ati rero hari ibintu ugomba kumenya ntabwo nize medicine ariko arambwira ati ugomba kumenya n'ibi ngibi n'ubundi uyu mwana atarwaye mbere nyuma nanone aza kurwara arabwiye none kubera iki arambwira ati uyu mwana arwaye mbere umubiri ukora abasirikare bo guhangana n'indwara mbere na mbere tugomba kumenya ibikurikira impamvu ikomere igomba kubaho cyane nk'abakristo niyo mpamvu tuvuga ngo ni inzira ifunganye yakwitwa inzira ifunganye gute itarimo ibikomere ku byo wari uvuze ngo kuki ibikomere byabayeho njye mu byo nabonye n'amaso nabonye aho abantu bashinja abandi ibinyoma bakanarira kandi ari abakristo babizi ko ibyo bari gushinja abandi ari ibinyoma aha bishatse kuvuga iki nakubwiye ngo ibikomere none impamvu bigomba kubaho ikibazo si ibikomere ahubwo uko umuntu yitwara muri ibyo bikomere noneho kubera ko turi mu iyobokamana ariho Yakobo yavuze ngo nuko bene data mumenye neza ko ari iby'ibyishimo nimugubwa gitumbu n'ibibagerageza yaravuze ngo usishime yaravuze ngo by'uburyo butari bumwe yego bivuze ngo harimo amagambo harimo gusebanya harimo nk'umwe ndurugero nk'uko bashumba twe ntambara dukunze guhura nazo niba kuko nta washumba itorero buriya abadamu baritabira cyane nongiye kuvuga ngo kandi bubahwe abadamu bubahwe harimo na bishop uri ruhande rwanjye kuya duko nimvuga ngo dukunda abagore sinzi ukuntu umuntu yabyumva ndavuga ati se pastor akunda abagore ariko ntacyo abagore bubaho banavuga ko mubakunda mu deliver ariko nta kibazo kubera ko abagore urabyemese muri abaderevura ntabwo nzi kuderevura icyo ari cyo oya ngo iyo babazaniye ibibazo abagore nyine mu birangiriza muri ofisi ni ukudusebya ofisi sibamo uburiri ofisi ntabwo ni amagambo nyine umuntu wese agira ibyo avuga ariko nk'abadamu abadamu ni abantu ba mbere bakunda Kristo cyane ni nabo ba mbere ariko uziko ari umudamu wa mbere bamenye ko Yesu yazutse akajya no kubitangaza ahubwo no kuba abadamu badatangaza Kristo Yesu njye mbibona ndashimira leta y'igihugu yoba government yubahwe excellence ndagukunda n'izina rya Yesu ubu ngubu uburenganzira ufite n'ubwo ufite n'ikintu niyo mpamvu abadamu mugomba kubaho leta yacu yagize gutya Yesu yazanye uburenganzira bungana uziko Yesu yavuze ngo muzaba abagabo bo kumpamya Yerusalemu ni ukuvuga ngo mu buryo bw'umwuka nimumara kuza umwuka wawe ntusubukubuntu umugabo bivuga ngo ndi umugabo nubwo wambaye ijipo ariko nubwo wabona mbere ipantaro navuze ngo yubahwe yambaye ipantaro adeperi bane ikindi nakwibutsa ni iki ngiki nicyo nagiye kuvugaho nkwibutse ko umudamu ari nawe watwise Yesu nshatse kuvuga ikirere kwenye nk'abantu b'abayobozi b'amatorero iyo tuyoboye bakunze kuvuga ngo abadamu tuyoboye bose ngo twabahinduye abagore bacu abagore ba pasiteri ejo bundi hari ubabimbwiye ngo urumva hari umuntu nasengeragaho mu mama none umugara mbwe ariko uwo pasiteri namungate se ni gute umuntu yumva kuba twasengana kuba waza mu rusengero bivuze kuri umugore wa pasiteri ntabwo ari byo ariko Erika wabajije neza ubu natwe dufite ibikomere
ariko tubonye abantu benshi batanga ubuhamya bakabyatura ko bagiye kwa pasiteri w'umugabo wabyemezwa n'iki wabyemezwa niko birabinarije oya hari igihe abantu biyemeje satana afite ikintu yaje azana mayere ashira igitutsi kugira ngo yangisha abantu itorero n'uyu mwuka ndawuvunye mu izina rya Yesu Satani amaze guhereza amagambo yo kugira ngo basige ba pastor umwanda njyewe nagiye mu itorero arantereta turaryamana ndabivuze nyamara onamaze tese nubuke ntana muvuge uyu numwuka wo gusebya numwuka njyewe ndashaka kugira ngo tuzakwane ikiganiro n'umuntu uvuga yuko yarongowe n'umupfu atubwire nuwari wariko atubwire nuwari naho byabere namaze kuvuga uwari we uzabigira ute kurimo kuvuna uwo mwuka kandi ngwarawe uya ngiye icyo gihe nzashaka no umupastor koko ntago nzemera umuntu uhamagawe n'Imana nyakubaha bishop nawe rever amen umva icyo nabonye n'amaso 2007 hari icyumba nari inyoboye yego nicyo wari uvuzeho yego hari abantu basese mu byo guhishwa yego nkuko Shehe Yusuf yabivuze mu amazi minsi abivuga yego avuga ko we yigeze kuza muri Pentecote akaza ataje gukizwa ahubwo aje kugusha abantu hari abantu baje ari intumwa za shitani yego icyo cyumba nari inyoboye umusore umwe yagize gutya araguhurudukiye ateresa umukobwa w'umuhanuzi amuteresa ambwira ati ndifuza ko turyamana umukobwa amutera utwatsi amaze kumutera utwatsi aravuga ati ntunyimye nzagusebya mu ruhame rw'abantu icyumba cyose cyateranye yego twahamagaye abantu bihana kwa kundi abantu baza kwihana mu cyumba umusore yasa apfuka mate n'ukuri Imana imbabare nasambanye na runaka amuvuga mu mazina namwe munsabire Imana imbabazi umuntu wari wihanye abantu bose bavuga ngo Imana igire gute imubabare mukanya gato umukobwa araje ntazi uko byagenda ntazi ibyabaye aje guterana yize nyuma aje guterana aje nyuma sinzi wateye agakorosa batangiye kuvuga tiririri abantu bati cicicicicicica mu izina rya Yesu wa musambanye bishatse kuvuga iki rero twabwirwa n'icyo uwo muhungu nyuma ibintu bya kiroko yaje no kubivamo aranasara ntitwavuga ngo ni igihano wenda yari desta cyangwa circonstance ariko nyuma akagenda avuga ati bya bintu by'abarokore kuba narabeshye runaka ntabwo byanguye neza bishatse kuvuga iki ibi bintu abo bose ababivuga nabagambiriye kugira ngo basebye kandi barwa barimo umwuka wa Antikristo wo kurwanya umurimo w'Imana barimo umwuka wa Antikristo bavuga gutyo bose none abadukurikiye twe turi mu guri kuri icyo kigano kivuga ngo abantu bashaka kuvuga ngo abapastoro babagabo babarongoye barongoye abagore ariho abakozi b'Imana barimo gutanga inama bakavuga bati icyo ni igisenya umurimo w'Imana ni igisenya umurimo wa Kristo nange nkunje bavuga ngo kuko nibe aba anamufite wa murongoye nafate uwo muntu amuvuge mu rwego rwa ribu aribi kurikirane ikirego cye ariko urwo ruga rwo kujya kubashumba bose icyo numva cyajya gifasha umurimo w'Imana gutera imbere ho kugira ngo abantu bajye aravuge ngo umukozi w'Imana runaka yarandonguye ibyo bigaragaza ko kuko bishobora kuba ari urubuga rwo gusebya abakozi b'Imana ariko noneho nkongera nkagaruka nkababaza ngo none se ibyo ntibyaba igikomere kubashumba na n'uyu munsi bisigaye dukubwira ngo dufite ibikomere twabashumba abantu bamaze kutwita ngo dukunda amafaranga ngo turabakozi b'Imana binda n'uyu munsi sindabona umukozi w'umugongo umuntu ukora muri MTN akorera iki akorera amafaranga ngo zamaze iki azamutunze okay umukozi w'Imana wakorera iki se akorera Imana ngizagere gute se izamujyane mu ijoro atari yese ahubwo mfite ikibazo njye nari nzi ko abakozi b'Imana ari abantu bahamagawe bagakorera ubuntu bakazajya mu ijuru bagenda barariye bagenda batarariye bagenda banuka inkweto ya simbi icu nongere ngirwanya ni kuri Gorogota ni izina rya Yesu uyu mwuka ndawurwanyije wo gukorera Imana ugakina uyu mwuka Imana niyo byose none se wemerewe gukorera amafaranga uri mu nzu y'Imana no njye bibira avuga ngo ukorera ku gatuti atungwe n'iki agatuti ni ijambo ry'Imana nasa niko byemera umukozi w'Imana yagombye gukora amafaranga cyangwa yagombye gutangira ubuntu bishop we urakoze cyane twe ntabwo dukorera amafaranga nta nubwo turi abakozi b'ibihembo ariko Yesu abatuma yaravuze ngo
ntimuzatwara inkweto ebyiri ntimuzitwaza ifeza aho muzagera yego umudugudu muzageramo ntubakire yego muzakunka umuntu mukungugu musigeho arababwira ngo uwo mudugudu uzabona igihano kiruti cya Sodoma na Gomora ku munsi imperuka bivuze ngo twewe ntangira ziko mu pasteur mu missionnaire yego ntabwo dukorera ibihembo ariko duhabwa ibidufasha yego mu murimo reka none nkubaze anga haturura biziko twaje duteze yego twaje anga duteze urabona revera yambaye neza nawe wambaye neza n'ukuri rwose nongiye kuvuga ngo umuntu ugukorera makeup rwose yuba cyangwa bamugane nabandi bamugane abakurigiye Gorogota TV umuntu kode yimyenda we nawe bamugane tayeri eh nawe bamugane kugira ngo agire gute abakore abagani wa bishatse kuvuga ikirere ibi ngibi byose bikorwa n'amafaranga noneho twewe ntabwo ari kubera ko twewe twe turi abambasaderi yego bijuru niki bijuru ni isi none umuntu umwambasaderi niba umuntu agwaye 50,000 ngo ubwo ngo aragukijije cyacu tuzakibona mu ijuru nyirizina ariko turahanga dukeneye ibigomba kudufasha none reka dukura abantu mu rungo abangabo rero uyu munsi wa none umuntu ararwaza umuntu uyu munsi wa none umuntu araba yaragiye mu bapfumu akagenda karaguza ngo nibamuvure ngo nibagire gutya bamara kumuvura atakira akagaruka kwa pastor rimwe na rimwe yavuyeyo azazanye ibyo yavanye mu bimukurikiranye mu buzima noneho abantu bakagira ikibazo akavuga ngo iyo ngiye kwa pastoro aranca amafaranga kandi ajya no mu bapfumu yajyanye amafaranga kuko ntabwo umupfumu yakwakirira ubuntu yajyanye amafaranga none akavuga ngo iyo ngiye kwa pastoro ngo aranca amafaranga kandi ngo bahereye ubuntu ngo bahane bahitangire ubundi ese muca amafaranga icyo reka gisubize ndababaza nibaza icyo reka gisubize ngiye hari nuwaje hari nuwo nakiriye kuwa gatandatu ahubwo ese waje witwaje n'amafaranga none se uragurisha nti ntabwo ngurisha ariko niba uje iwanjye mu rugo nkaba nemeye gufata umwanya wanjye nakagiye mu kazi nkazana ibitunga urugo njyewe nguhaye umwanya wanjye kandi mfite abana bagomba kurya njye ndakodesha n'inzu ngomba kuyishyura none mu by'ukuri nzabwira abana baraho ngo babwiriwe ngo niriwe nsenga Pawulo yaravuze ngo twabazaniye iby'umwuka namwe nimuduhe iby'umubiri cyakora mbonye utabifite bwo nakwemera nkakora no mu mufuka wanjye nkanaguha nanjye nkagusengera nkanaguha ariko nk'ubu bishop rwose nubaha amavuta y'aba bishop ndavuze ngo bubahwe rwose nk'ubu umuntu usa nawe waza kumuhanuza cyangwa kumupasitori utazanye ituro bibaho sahubwo bibaho sura biremewe abantu nibatandukanye ibintu bikurikira nta muhanuzi uhabwa icyacumi yego ibyo byamaganiye kure yego icyacumi gihabwa aba bishop aba pasteri n'izindi nzego uko zikurikirana umuhanuzi cyo nemera agomba guhabwa ituro ry'abahanuzi yego kuko nanjye njya ntega nkavano nka gisenyi cyangwa nka gicyangugu ndemera nkatanga ituro ry'umuhanuzi natwe twese ariko nanjye ndaritanga bishatse niyo umuntu amanuriye mbe ituro ry'umuhanuzi bishatse kuvuga iki rero niba wemera amavuta ari muri bishop Brigitte kandi ndimo kuvuga ngo abakunzi ba Gorogota TV nimero ya Bishop Brigitte murayizi ni mu mushyigikire iyi nimero iba muri momo ubwo muze kwiba muri momo bayo muvuga ngo na wa limit bohere rwose na West Union nine niba bikore rwose niba bikore bamushyigikire kugira ngo abashe gusa neza gutya ubwami bw'Imana bwaguke twewe ntabwo dukorera amafaranga cyo kora duhabwa bidufasha ku muntu tubona ubifite noneho buriya dushatse twemeze ko mu gihe rugagi yakoraga umurimo w'Imana hangaha mu Rwanda uribuka ko ari akantu kigeze kunyuraho cyane afite akebo avuga ngo muza n'ubukene hano bagashyiramo amafaranga ibintu yakoraga kuko biri kumwe n'ijambo rye ese wagize ngo biriya bintu yakoze abantu babyumvise nabi n'ababyumviye mu mubiri shobora kubiba imbuto yiteke usarura ibirayi biriravuga ngo icyo umuntu abiba nicyo asarura biri kambwira ngo iyo umuntu azi gukora ibyiza ntabikore bimubera icyaha niba njyewe nasenganye nawe ngaburara
reka ngubwire nakore muzabona umugisha bizakugora niba ndambuye ikiganza ngiye ngo ngo umwami Yesu nsengiye Brigitte mugirire neza we ntago ari ababyumvishe nabi ahubwo yibaga ubutunzi bw'abantu ntagari ukwiba rose ari amafaranga yashyigikiraga umurimo w'Imana hari hari abantu bari baje baburaye nimugoroba bararya wibuke kuri bari kurya bayatanze umwe umva ari amafaranga yatanzwe n'abafite n'abafite ayandi kugira ngo bafashe abatayafite no kuvuga ngo niba ufite bitanu ukame igihumbi usigaranye bine ubuse bishop gafaranga Imana imumbere umugisha yaravuze ngo nikute naza gusenga nje gusengera igihumbi gifite ese wakimaye tugasengera aho kugira ngo tujye gusengera ikintu dufite nibyo nabwiye abantu tuvuga urugero nje ufite telefone ebyiri sibyo uje kambira ngo buze telefone wenda ugiye kuyikoresha akazi kazaza numugisha narangiza ngo usengere ngo ubone telefone ntago haye mwese urakoze cyane ukira aho ngaho mfite ministeri yitwa ubumwe mu byo dukoramo dusuramo warwaye CHK no kwifasha kwe ubwacu yego nta muntu waburara muri twebwe yego ibyo dushoboye gukemura turabikemura yego kuri iki kintu kindi abantu bagomba kugisobanukirwa uko nguko kugira ngo bari kugitwara uko kitari yego hari idini rimwe nashatse kuvuga mu izina ariko abakristo baryo kubera ko ntibashaka kubiba yego kubera ko badashaka kubiba rero niyo mpamvu igihe kinini bahora no mu bukene abadukurikiye rero kuri Gorogota TV aba nabakozi b'Imana basizwe amavuta kandi binararibonye muri uyu murimo bavugaga ku bikomere by'abashumba bavuga ibyo mubavugaho ngo barya amafaranga kavuge kano kantu birababaje biteye n'agahinda kuba ushobora kuvuga pastor wawe nta n'icyo wamuhaye kabiri birababaje kuba ushobora kuba umukristo w'umuntu ukamara ukwezi utazo kwabayeho si yo muhamagara ngo gusengere uwo mwukuvahe kugira ngo mbe ndi kuvuga hano nuko nariye hari igihe cyo gusenga hari n'igihe cyo kurya ba Kristo mudakunda abashumba banyu muherukana nyamara mu rusengero dadi pasteri wacu uherukana ryari uzabayeho gute isogisi se isengrese umuterisi kiro kisukari sumushumba wawe mwize na rya Yesu tugiye kurangiza umwaka fata mvirope yawe ushira mituro ryawe uje kumushumba wambwira ngo shingiye aho nakunavuye ndangije umwaka ndanye ituro byo gushima Imana kudangije umwaka mpesha umugisha nawe guhesha umugisha murumva rero ibyo ni bikomere by'abashumba barimo kurondora kandi nawe akavuga bati twarahamagawe kandi tuhamagarwa tubwirwa ngo ntazahabona ifeza tugomba kujyana aho tuzajya tuzabasabira umugisha nibatwakira nibatatwakira dusaba umuvumo niko ijambo ry'Imana rivuga uretse kuba ari abahesha b'umugisha ntabwo twe dusaba imivumo ntabwo bavuga cyane ko muri twebwe na mivumo irimo n'abagenzi bacu bahesha umugisha nta mivumo dufite n'abapasitori ariko niko ijambo ubundi rivuga rero bo bahisemo guhesha umugisha kuko ari Imana yashyize ku buzima bwawe bishaka kuvuga ngo noneho rero bakristo ugiye kureba umushumba wawe ushaka gusengere gira icyo uhingukana imbere y'umushumba nawe bimwongere imbaraga z'amavuta n'imbaraga zo kumva yavugana n'Imana ku buzima bwawe ntabwo ari igiciro ntabwo ari ikiguzi ahubwo nukubaha amavuta y'umushumba wawe aho niho noneho rero ibyo byari bikomere by'abashumba ese bashumba turi kumwe aba Kristo ubu ntibaba bagira ibikomere abashumba babateje kuko nk'urugero mu kiganiro cyashize twavuze ibikomere by'abakristo b'ADPR turavuga ngo se ibi byabaye ntibyasohora umukristo ubwo se urwo ni urugero rwa bugufiye icyo ni igikomere cy'umushumba hari noneho ibikomere by'abakristo usaba umukristo aba mu rusengero ntago azwi umukristo yapfushije ntahashyinguwe n'umushumba umukristo yagize ubukwe umushumba ntabutashye umukristo bamuza atanga icya cumi ariko ntabwo bamuza hataha umukristo arabwirirwa kaburara arirukanwa mu nzu ntago ibyo byose pastor abyumva yitaye kuwaje aparitse imodoka ese ibyo si ibikomere bashumba by'umukristo mwe murabivuga ngo ataravuga mu izina rya Yesu Kristo Yesu yaravuze ngo agasozi kamwe ni kakwanga uzajye ku kandi kugeza igihe uzageraho ugomba kugerera iyo umukristo ari mu itora akabona batamwitaho ukabona irindi rikwitaho jya muri kwitaho hari n'igihe azafite ubutunzi nyuma yabwo bukazashira
murabizi hari umuntu waciye kuri ku macano atandukanye avuga uburyo yari afite ubutunzi bwinshi cyane bushira mu itorero rimwe ahantu by the way wivunika ntibakundaga we bakundaga ibyo afite ngo amazi bimaze gushira baramwanga sicyo se gikomeye cyamukura mu rusengero si n'umwuka w'Imana waruraho n'umwuka w'amafaranga n'umwuka w'amafaranga yego karibu arakoze mwumvugiye ibintu nigeze kwigisha ku kintu kitwa Lambert ikorwa n'abanyamadini yego reka mbivuge muri ritorero rimwe hari ritorero rimwe iyo bagiye gufasha umukene ntabwo ndivuze ariko abantu benshi barita baryumva igiseke cy'abakene bagishyiraho nyuma abantu bamaze gutura naje kubaza hejuru muri biro nyobozi y'iryo dini baravuga ngo impamvu tuba tugira ngo tushyireho icyo giseke ayacu twamaze kuyakuramo ndavuga nti none se niba mubikoze gutyo mukaba mujijishije abantu n'Imana murayijijishije bishatse kuvuga iki rero hagakwiye kubaho umushumba ni umubyeyi niba umushumba ari umubyeyi yagakwiye kwita ku bana bose yaba ari umwana ukize yaba ari n'umwana ukennye ndetse byaba na ngombwa bashumba bagenzi banjye mwebwe mwese mwahamagawe muhagaze muri uyu muhamagaro ntitwirengagize ko hari abinjiye muri uyu muhamagaro ari abakozi ba Satani kugira ngo bagire gute bakunde badutukishe yego abo ngabo ntabwo twabita ahubwo tugomba gufata icyitegererezo kubakora neza abameze gutyo tukabatera umugongo bivuze ngo ndetse uyu muntu udafite imbaraga uyu muntu bigaragara ko ari very poor ari umukene cyane niwe dukwiye kuzamura mu buryo bwose haba ari mu buryo bwa spiritual haba no mu buryo bwa physical mani go mugisha ndumva ari byo twabivuga n'twavuga byinshi cyo twavuga nuko ni byiza kumushumba uyita ku ntama atarobanuye noneho tumaze kubona ko mu bakristo udushumbye hanimo ibyo bikomere ese yabikira ate hari waguye wagiye araryama ava mu rusengero hari ufite umwanya mbere wo kugenda avuga umushumba amutuka kandi koko ibyo avuga byaramubayeho ese uwo muntu kwamukiza ibikomere gute ijambo rya mbere namusaba no gusoma ijambo ry'Imana no gusenga iyo usomye ijambo ugasenga umenye iki Imana ibivugaho ijambo niryo rituma ugendera mu murongo kuko umuntu ni umuntu ariko ijambo ryo rikubwira ibyo ugomba gukora ikibazo cy'abantu ntibasoma ijambo ry'Imana kuko nta gishya kiri kubaho byose byahuzeho uretse impinduka igenda ibaho ariko ni byiza ko twigisha abantu gusoma ijambo ry'iki ry'Imana ijambo rero rirahumuriza ijambo ryo muri bikomere ijambo rirakomeza umuntu ijambo rirubaka ndetse n'uwaryubakiyeho niyo abantu bamusiga ijambo rigumana nawe mu izina rya Yesu ikindi nsoza ngira ngo tugeze no ku musozo nkuko Revera mugenzi wanjye yabivuze Yesu yaravuze mu mudugudu umwe n'ukunanira uzavuye mujye mu wundi niba warakomerekeye muri ritorero wenda Nazareti abayobozi baryo bambabarire nta wantumye ko wakomerekeyemo ariko niba wakomerekeye muri Nazareti cyangwa ugakomerekeye muri ADPR ugomba kuhava ukajya ahandi nawe wakunanira ukava ukajya ahandi ntabwo ndi bwifatikanye n'abantu bavuga ngo niba uvuye ahangaha akakunanira ngo urinzererezi oya iryo ni Yesu wavuze ngo kamwe nikakunanira havuge ahandi havuge ahandi bavuga ngo ntabwo uzahita i Yerusalemu ntari nagaruka ukiri naho mu Rwanda dufite ibitaro bingahe byinshi cyane none se kujya mu bitaro tabamisha amatoro ni menshi dufite ibitaro bingahe dispensaire zingahe pharmacy zingahe by the way hari icyo wasengera n'igikoreke n'isengera kigakoreka hari aho ujya kugurira imiti ukayibura ukajya ahandi hari se hashaka nivurijeyo jya Kanombe jya Fayi abantu rero hakagira umuzana comment niba ahantu hamwe uhageze ukabura umwuka ukabuze kwandi ahantu hari imbaraga z'umwuka jyayo niba utemera amavuta y'umuntu ntago azagukorera jyaho wemera amavuta y'umuntu kuko amavuta utemera ntakora ibitaro utemera ntibikuvura yego robin utemera umwe amazi uvuga ati arantera mibe
Reka dushimire abakozi b'Imana bari mu kuvuga ku kintu kitwa ibikomere by'abakristo babahaye inama kandi inama ni nziza koko nanjye nzi neza ko amavuta ntemera ntabwo yagira hangeza kandi aho ntashima najya aho nshima n'uburenganzira bw'umuntu aho kugira ngo ukomereke wicare mu rugo iby'Imana ubivemo cyangwa iby'Imana ubigire bimwe uvuge ngo bose ni bamwe oya shaka aho wumva uboneye amahoro no kwakira igitangaza cy'ubuzima bwawe reka rero nshimire aba bakozi b'Imana bahamagawe babwire ngo nakagaruka turacyari kumwe kuri Gorokota TV nikaze ibihe byose mwumva mufite ibyaduteza imbere n'ibyatuma abantu bava ku rwego bajya kurundi reka rero uyu mwanya dusenga Imana twiragize Uwiteka mu izina rya Yesu witwa Uwiteka izina ryawe ntago rihinduka uracyari wa wundi niko ijambo rye rivuga ngo uko ari uri kera n'uyu munsi ni kukiri turagusaba umugisha umugisha wo mu gihugu cyo mu ijuru ijambo rirambwira ngo kandi biremwe none aha ngaha nitwakire kuremerwa ibishyashya none aha ngaha mu izina rya Yesu Kristo reka sabire umugisha abantu bose bakurikira Gorogota TV ndetse nabo twicaranye aha ngaha imbago zabo nizaguke mu izina rya Yesu kandi dutsikamiye imigambi y'abadayimoni dutsikamiye imbaraga zose zikuzimu ku buzima bwabo mu izina rya Yesu Uwiteka tubambira amahema duhe kwaguka duhe gukomera duhe kurama mu byacu n'abacu mu izina rya Yesu Kristo amen ndabashimira rero abo twa turi kumwe nsabye comment nsabye share nsabye s'abonner kuri Gorogota TV mukande kuri yo nzogera muramu duhaye ijwi kandi ndabashimira misi yose uko mbona mugenda mukora sabone turimo kugenda tuzamuka nkabibona ko iyo mbivuze mugenda mugakora kunzogera tukabasha kubona iryo jwi ryawe iyo ukoze comment tumenye ibyo twavuze kwa ryo twakosora cyangwa karaho twakungurana ibitekerezo iyo ukoze share ubutumwa bwacu bugera ahantu henshi tukarushaho kunezerwa reka rembabwire ngo umugisha w'Imana ubane namwe ashalom.